kira umundi nakubwiye. Yes. Sawa kaburitsika. Neza bite Sawa. Eko mbona wishimye se nkowe Yesu. Byakugendekeye gute? Muwe naguze hano mvuye. Wansangije ko ibyo byishimo se nanyi ko nicyo byamfasha. Aje bitwa. Ngiye ndica Jeff. Okay, bwana wereke. Zukureba. Bamugabo. None se mwana ko nakubwiye ko nitwa Jeff, wowe witwa nde? William mwana. William kabisa. None se de. Jewe ya homo ni hano hafi. Ni muri kipangu. Mwese mutwe. Hirya downtown. Then mbona yendashe nyine tu. Niyo mpamvu mbonye ibizo kuriye. Nemvuye ku kazi. Mwoya mbona ufite ibyishimo birenze. Mana yanjye ibintu by'inkundo ni danje ndakaza. Ibi bintu byose byo kukonyagurika umubiri wose, ibi bintu byose sikese wabiteyeho kwambi. Reka numva ikintu nazasaba Imana. Amukobwa nasaba Imana akatabyara se wajya ariko nanone abamemutse. Amusabira ikijyano ku Mana ko. Umuntu tukize intambara witeye, nigeze ambwira ko akundana na boss. Ariko waruzi n'ikindi kintu Mana uriya mukobwa uzamuca amabere. Ako Debora ko namamagaye akaba atazara Debo akuca hapa ibi nabyo ni ibibazo nta kuntu umuntu yakunda umuntu agira ni ibibazo byagenze gute ni ibibazo se byagenze ni ibibazo pe nagomba umuntu werura mvisha amajwi ko nabonye ibyabaye bazanyica kandi uri mu nzu byagenze gute se ko mbona aho kujya gucanza kwivugisha cyane ibyishimo mwani ari igihe ugira ibyishimo bitewe n'impamvu runaka ariko ibyishimo byo biri hariye une nagize ariko nanone wese ajya ngute muri zikayitse yego homo ni hano muri iki gipangu. Okay none se kubera icyo undi ugize motivation yo kumvugisha n'ukubiri shanda tuziranye kubera icyo undi umvugishije kuko ndabizi abajama benshi bakunda guhagarika abakobwa mu nzira ntabati kubona umutipe yagaritse undi mutipe ngatirika tuganira biragoye. Doye mbona ufite ibyishimo birenze ndavuga ati umuntu ikamubaza ibyishimo yena nanjye ansangiza ku byishimo afite nanjye nkabana nabifata. Ese ukunda gusenga? Birifu. Nkunda gusenga cyane. Okay none se reka rero nabona nandi icyo twaye ariko kora inshuti iva mu nzira niko abanyarwanda bakunda kuvuga. Ese wagwita kanamba kahugu ndikwerekeza mu rugo utakaramba telefone ushyiremo nimero yanjye guhamagara. Okay ako ni neza tu ni sawa ndaza kuringa ubwo rero nari kugana mu rugo ariko ugize neza shaka ngende ubwo Imana nibishaka tuzasubira sawa neza. Esaba ndi mu binyagezo byinshi Mana byinshi rikomwe mu byinshi Mana byandende Sintukuntu nabivuga niba ari ngiye umusaraba Yesu bavuze yikoreye sinzi tu Mana danje bihangana ibyo byose gucamo nabizi niwe wabyiteye Debo ko ntabyiteye reka tuhakarikira kuko nawe ari wowe akagusha muri situation ndimo ukomeze we warenga ntabwo nagera hawe urabizi nawe kubera iki umva ngera nje kukubwira nyine kuneza n'imiti neza njye nayo nigendeye pasi we sibyo reka ngende Debo gerageza wakomeza umpasi icyumweru kimwe gusa reka ngende nari nzagaruka Debo icyumweru kimwe pasi Debo mbabarira sibyo shamfashije Debo mfukane basi nzagaruka rero Moses ubwo reka ngende n'imiti neza Debo mwana umva mfatanya mu nzu mfata ariko wenda giye ariko nawe gabanya ibyo si wowe wakize si umeze neza ubwo naho utaha nawe ntabwo turi kumwe utaha rwose ewe Imana igiye inkuru byara
umva shaka do. Sawa. Kame boss. Get. Simbi. Shaka boss. Boss, kanza ari umukobwa. Ameze ate? Umuntu w'umukobwa wambaye ikanzu y'umukara. Cyangwa ushawura ibyo nabi ni babandi bari gusabiriza. Boss ambwiye ko ari we ashaka ntabwo ari we. It's okay. Kandi umukobwa mbonye umusirimu. Okay, ibyo ni ikintu. Gishoboka. Boss, namuzanye. Mwene boss. Mwiriwe. Mfite ikibazo muri kampani. Iki kibazo. Nise ko nzakomeza gukora akazi kose njyenyine nka kampani ari yanjye. Sukora ibyo ugenewe gukora se hari ubwo ukora n'akazi katarakaba. Muri byo njye ngakora n'ibyo kuko ninjye njyenyine uhari. Undi muntu uhari ugiye. It's okay. Turaza kubikurikirana icyo kibazo. Sinzi niba wenda ari bikubangamiye. Njyewe birambangamiye. Ndetse ndi kukubwira bitambangamiye. Debo biteze amakuru yawe none se ese umuntu muri kuvugana wamumenye Umuntu kuvugana se ko numva namumenye ndabona nayo. oh yes ni William Mumana wa Kintu Winnie. yo Nite. sawa man wese Bagiye mu sawa. biragenda Biragenda. ese wamenye umuntu baramwirukana ndi mujye munamuvugisha mani sabataye Akazi kabaye kenshi kandi mu kazi njyenyine rero numva ko nta mwanya mfite mbere. mani nanjye mani nasubiye mu kazi uzagire gutyo nsure mani Wasubiye mu kazi kahise kandi akumva mbona kuvuga. oya ashize umunsi umwe mani kuko nabonanye na boss ejo njye nahita amuha ikarita y'akazi yuko mu gitondo ngomba gusubira mu kazi Wishimye ngize n'ukundi karanyishe pe nta wundi muntu uhari urabizi waragiye kisi yaragiye. Jeff, zanira intebe. Sinzi niba wenda ari ikindi kibazo ufite. Njye ikibazo mfite ni icyo mubikemure bitabaye ibyo simari Nta rwose. kibazo turaza kugikemura kandi muri ikibazo. Mugikemure mubigire kandi Okay? Nta kibazo nta kintu gitwaye kuvura. mwiza twicaye Okay, ikiganiro. nta kibazo. Turagusanga mu gihe gito turaza kubikemura naza kumenyesha ibindi bintu twashyize ku murongo kugira ngo ibintu bigenda neza. Nibitiye. Nta kibazo. Sawa mutumye. Okay. Abakozi se ubona ari dani. Nta kintu twari ubwo namaze William kumugarura. Kimwe cyose kiraza kugenda neza kandi ndabyizeye. Nta kintu twari gusa kwiyo ni intambara gusa. Biraza kongera gusubira ku murongo. It's okay.
wabonye akazi aha ngaha? Shana nabonye akazi. Ahubwo se amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza. Twahuye cya gihe nanjye nahise nza gukora aha ngaha amahirwe mbona akazi. Sha nanjye nyine cya gihe nari nakubiswe niyo mpamvu narakugize kuriya nabi. None se? Shana sawa nyine bibaho mu buzima nanjye naje ndagira amahirwe mbona akazi aha ngaha. None se boss wahangariye ko nanjye nashakaga akazi ma. None se hari gahunda mufitanye? Sha nyine urebye nta gahunda twari dufitanye ariko wamwumvira kuko nyine nagashakaga cyane nkamubaza. Ndabyumva. Cyagusabye nyine nitaje. Nuza rero ejo sinzi ahantu nari ndi gutembera muri quartier. Nani mbona wa mukobwa mugenzi wawe Kesi. Yarakubiswe ibyatari wari ubizi cyangwa se yarakubiswe umva ngo yarakubiswe ibyatari ubwo sinzi namubonye ejo bundi yarafashe akantu bwabufuka nyine gutoya n'imyenda ntabwo cyambara nka kera imisatsi yaragize byatari nta kazi kiwe nyine uriya nawe yabaye akasa n'umutwe sabuto se simaye muri inshuti mwa ihangane nyine yumve utabaseriye ko bimukozeho so nyine tunagira ngo umenyeshe amakuru niba wari utayazi ubwo ariko ejo uzangire mu kazi nyine nsuhuze mani sibyo uzangireho kabisa ariko mani uzajya ucekinga nyine cyo kumusura wa mushiki wawe uriya mu inshuti wawe mwana ubwo niyo ndahari muri kugaruka mu kazi umuntu azabona umwanya ajya kumureba ariko mujye muvugana mani kuko nabonye ameze nabi ko ameze nabi byatari wumve ngo ameze nabi pe nta kibazo William murakoze sawa siyo sawa akazi keza Simana nanjye noneho barama akazi hano hantu na bifu noneho dufitanye bose uraho neza neze gute iki kikugenza nyine nawe urabyumva hano hanze ntabwo biba bimeze neza nyine urumva ndi mu buzima bubi bukomeye ariko natekereje nsanga abantu bose tuziranye nta wundi naza kubwira ikibazo cyanjye nyine narinje kugira ngo nyine mumfashe nubwo wenda mu kazi kariya gasanzwe byanze wenda nenda kubasaba niyo mwaba ufite uko mu rugo ni ukuri mwamfashe kuko ntabwo ibintu bimeze neza so ese wananiwe akazi ka kampani kumva akazi ko mu rugo kwirirwa ukora mu byombo ukoropa mu byombo ari byo ariko kazi uzabashobotse bose reka nkubwire nyine baravuga ngo isi ni ishuri narize iminsi maze ndi umushomeri kandi twinjiye rwose ngo barebe ugiye kubigenda so sinzi icyo narenzaho ngaho nta n'icyo mfite cyo kuvuga gusa bimarire